uyu munsi ngewe nawe dushobora kwemeranya tutiriwe tujya impaka ko twebwe abantu bo muri iki gisekuru dufite ubushobozi bwo gukora imirimo myinshi icyarimwe kurusha abasogokuru. Ubwonko bwacu bukoreshwa akazi kenshi kurusha ubw'abantu banyuze hano mbere yacu. Ikoranabuhanga ry'itumanaho rinakwirakwiza amakuru risa n'iryamaze guhindura umuryango mugari n'imibereho yawo. Uyu munsi cyitwa amakuru kitugeraho aho duherereye hose n'igihe icyo ari cyo cyose. Wari wicara muri bisi uri ku rugendo cyangwa se ngo wicara ahantu wahuriye n'abantu benshi mutegereje ikintu runaka. Mu bantu 10 muri kumwe nibura 7 baba barimo kureba no kwandika muri telefone zigendanwa zabo. Aho turi hose tuba twifiteho ibikoresho biduhuza n'abantu bacu ndetse biduhuza n'abatuye umubumbe bose. Za smartphone, za mudasobwa cyangwa se ibindi bikoresho by'itumanaho bihora bidusaba kubyitaho no kubishyiraho ibitekerezo byacu mu buryo buhoraho. Iyo urimo kuganira n'umuntu, telefone yawe igasona, ntabwo icyo kiganiro cyanyu kikubuza kuyikura mu mufuko ngo uyirebeho. Kuba waganiraga n'umuntu, ibitekerezo byawe byose biri ku kiganiro mwagiranaga, hanyuma mu kanya nk'ako guhumbya bikava kuri icyo kiganiro byose bikajya kuri telefone yawe imaze gusona. Iki ntabwo ari ikintu kiba gutyo gusa ngo ubwonko bwawe bukireke bugume uko bwari bumeze bukomeze gukora nk'uko bisanzwe. Byanze bikunze hari ikintu gihita kikubaho kandi kitari cyiza. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Guhora tubona amakuru buri kanya avuye hirya no hino mu isi ndetse natwe tugahorana ubushake bwo kubona ayo makuru ni ibintu byiza cyane, ariko bifite ingaruka ku kazi kacu birumvikana, ariko no ku mubiri wacu kuko ni isoko ikomeye cyane y'umunaniro w'ubwonko bwacu. Ubushakashatsi bugamije gupima ingaruka zituruka ku kuba dufite ikoranabuhanga riduha amakuru buri mwanya burasa n'ubumaze gutangira. Hatangiye gushakishwa ibisubizo by'uburyo twabaho muri iyi si nziza aho tubona amakuru dushaka yose ahavuye hose mu isi, ariko ntibigire ingaruka ku bwonko bwacu busa n'ubutegetswe gukorera icyarimwe imirimo itabarika. Uyu munsi 1/2 cy'abatuye isi bakoresha internet. Buri munsi twohererezanya email cyangwa se ubutumwa miliyari 150. Ubu ni ubutumwa bwo kuri email address gusa, kandi nge nawe tuzi neza ko ubutumwa bwinshi dusoma cyangwa se twandika ari ubwo ku mbuga nkoranyambaga kurusha kuri email. Kuko nk'ani wacu ntabwo bigusaba ko ufite email address kugira ngo ube kuri WhatsApp. Bitewe nuko gusoma no kwandika ibintu kuri WhatsApp utajya wumva byaguteye umunaniro, ntabwo wahita wumva uburyo amakuru anyuzwa mu byuma by'ikoranabuhanga bitanga amakuru n'ubutumwa binaniza ubwonko bw'abantu ndetse bigatuma bukora akazi gakubye inshuro nyinshi ako bwagakoze. Uyu munsi mu isi yose amakuru abantu bakora mu minsi 2 arutayo bakoze mu myaka miliyoni 2. Niba ujya usoma blog bakoherereza kuri WhatsApp n'amafoto asekeje mwohererezanya muri groupe za WhatsApp, ukongeraho za email n'ubutumwa bwose bwo kuri za Facebook, byose ubyegeranije mu isi yose mu munsi umwe bingana n'amabaruwa za fax, inkuru zanditse ku mbuga za internet, raporo z'ubutasi n'ubundi butumwa n'amakuru yose abatuye isi bakoze mu myaka miliyoni 1 ishize. Amakuru akorwa mu isi ni menshi cyane ku buryo no gutekereza ingano yayo byakunaniza mu mutwe. Kugira ngo bigireho igitekerezo gifatika byagusaba guhindura aya makuru mu bindi bintu twese tuzi. Nk'urugero, isomero ry'igihugu ry'Ubufaransa riri mu masomero manini yo mu isi, ririmo ibitabo miliyoni 14. Buri segonda kuri internet haba handitswe hanahererekanijwe ubutumwa bungana na bibliothèque 2 z'Ubufaransa. Na amakuru n'ubutumwa bingana n'ibitabo miliyoni 28. Mu isi yose buri mwaka kuri internet hashyirwaho amakuru angana na za bibliothèque miliyoni 63. Madame Gloria Mark ni umwarimu w'ikoranabuhanga rigezweho muri kaminuza ya California. Ndatekereza ko turimo kubaho mu gisekuru gikomeye mu birebana n'ikoranabuhanga, aho dufite gahunda za mudasobwa n'ibikoresho bitanga amakuru n'ubutumwa, aho abantu badahwema kuva ku gikoresho kimwe bajya ku kindi, bava kuri gahunda ya mudasobwa imwe bajya ku yindi. Mu by'ukuri ni ibihe bikomeye cyane. Ibyo avuze urabyumva cyane kuko ufite mudasobwa, tablet, telefone igendanwa, byose bikora akazi ko gukora no kohereza ndetse no kwakira amakuru n'ubutumwa bivuye cyangwa se bijya imihanda yose mu isi. Niyo mpamvu uba urimo kuvugana n'abantu kuri Facebook, ibyo ukabikora mu gihe urimo kwandika email y'akazi, ariko ku ruhande hari telefone idahagarika gusona kubera ubutumwa abantu barimo bohereza kuri WhatsApp, kandi byose ukagira icyo ubikoraho.
tubaho mu buryo busa n'ikinyuranyo cy'uko twakabayeho, aho ibikoresho byashyiriweho kutworohereza ubuzima bisa naho bibudukomereza. Ni gute twisanze aha hantu? Ukuntu twageze hano nibyo Madame Cindy Felio, umushakashatsi mu bumenyi bw'amakuru n'itumanaho, yashatse kumenya. Yakoze ubushakashatsi abaza abantu 100 basanzwe ari abakozi bo mu biro uko bitwara kugira ngo bashobore gukora akazi kabo banakoresha imbuga nkoranyambaga, mbese bakira amakuru yose yirirwa acaracara kuri internet. Toutes ces tâches de gestion de l'information. kariya kazi kose ko gusoma no gukurikirana ariya makuru yose bigira ingaruka ku kazi k'abantu. Hari bamwe batubwiye ko kuba mu bikoresho by'ikoranabuhanga by'amakuru ndetse n'ubutumwa bituma bava mu mwuka w'akazi. Nyuma y'ubusesenguzi nakoze, nabonye ko hamwe n'iri koranabuhanga akazi k'umuntu kaba kenshi cyangwa se kakaba kanaba gake bitewe n'uburyo biriya bikoresho bitegeka umuntu gukorera ibintu byinshi icyarimwe. Que permet ces outils-là. Hari abashakashatsi bavuga ko gusubiza za email n'ubundi butumwa ndetse no kubyohereza bitwara 30% by'umunsi wose w'abakozi bakora mu biro. Mathieu Pedelaor akora muri sosiyete ishinzwe gucunga internet. Nta mahitamo afite, agomba buri gihe guhorana ibikoresho by'ikoranabuhanga kandi byose biri kuri internet. Je dois pouvoir être joint 24 heures sur 24. Bagomba kuboneka amasaha 24 ku munsi, igihe icyo ari cyo cyose, haba muri weekend cyangwa mu ijoro. Mu ijoro ni naho mba ngomba kuboneka cyane kuko hari igihe kenshi haba ibibazo bikomeye mu ijoro. Twese twifuza ko nibura twagira igihe cyo guhumeka tukaba tuvuye kuri ibi byuma by'ubutumwa. Pouvoir de temps en temps souffler un petit peu et pouvoir déconnecter. Uyu munsi umukozi umwe kuri 2 nta burenganzira afite bwo gukuraho telefone cyangwa se kuva kuri internet mu ijoro cyangwa se mu yindi minsi itari y'akazi, kuko byakwica akazi. Kandi mu isi y'akazi bisa naho nta bundi buryo buhari butari ugukora uko nyine. Icya mbere kubera ko dufite ibyo bikoresho, icya kabiri ni ibikoresho byakorewe ako kazi nyine. Bitewe n'uko iri koranabuhanga risa nka kimwe mu bigize ubuzima bwacu, nta mahitamo dufite usibye kwiga uburyo bwo kuricunga. Hari umushakashatsi akaba n'umwanditsi w'igitabo La survie dans la société numérique witwa Thierry Venin, uvuga ko mu bihugu by'Uburayi abakozi bo mu biro 12% bafite ibyago byo gukora ibyitwa burnout. Burnout hari ababyita depression, ni ukwangirika mu mutwe ugahindura imyitwarire, ukajya uvuga nabi cyangwa se ntuvuge bitewe n'umunaniro ukabije w'ubwonko. Ibi ni ibibazo bihuye cyane n'ibyitwa TIC, technologie de l'information et de la communication. Nibyo by'ibi turimo kuvuga nyine, telefone, mudasobwa n'ibindi byose muboneraho amakuru mukanohererezanyaho ubutumwa n'amakuru. Uyu munsi birasa naho ari bw'abantu batangiye kumenya uburemere bw'umunaniro wo mu mutwe uturuka ku bikorwa byacu cyangwa se ku ngano y'akazi kacu cyangwa se ku buryo dukoresha ubwonko bwacu cyangwa se ibyitwa stress mu kazi. Ariko se abantu bafite ubushobozi bwo gusesengura ubwoko bw'uwo munaniro? Twaba dufite imyitwarire cyangwa se uburyo bw'imikoreshereze y'ibi bikoresho byaba ari byo biteza uwo munaniro? Nibyo Professeur Gloria Mark ashaka kumva, umushakashatsi mu mitekerereze muri kaminuza muri Amerika. Gloria Mark mu bushakashatsi bwe yitaye ku mikoranire hagati y'abantu na za mudasobwa. Amaze imyaka 20 akora ubushakashatsi ku buryo ukwiyongera kw'ikoranabuhanga risakaza amakuru kuduhindurira imikorere y'ubwonko. Atangira ubushakashatsi bwe yabazaga abantu ibibazo bakamubwira uburyo email imwe cyangwa se ubutumwa bumwe ushobora kwakira uri mu kazi bushobora kukwangiriza umunsi wose tutarebye ibibera mu bwonko bwawe. Birumvikana yashatse ikigo cyamwemerera gufunga email n'ubundi buryo bwose bwo kwakira ubutumwa cyangwa kubwohereza mu kazi ku bakozi bacyo. Byamufashe imyaka 6 kugira ngo abone ikigo kibimwemerera. Ni ikigo gishamikiye ku gisirikare cya Amerika muri Boston, cyashakaga kureba ingaruka ubutumwa twakira mu byuma by'ikoranabuhanga bushobora kugira ku bakozi. Gloria Mark yambitse umusekreteri cyangwa se umunyamabanga muri icyo kigo ibyuma bipima umuvuduko w'umutima n'amaraso, bizajya bipima umuvuduko w'umutima n'amaraso ndetse n'ingano yo guhangayika na stress ku bantu bazajya baza kuvugisha uwo munyamabanga mu biro bye. Birumvikana yahisemo umunyamabanga mu kigo kuko ari uganwa n'abakozi benshi. Madame Gloria yashakaga kujya abona imikorere y'umubiri mu birebana n'umunaniro ku bakozi bo muri icyo kigo mu gihe bamaze iminsi badafite uburyo bwo kwakira za email n'ubundi butumwa buturutse imihanda yose. Bivuze ko iyo winjiraga mu biro by'uwo munyamabanga, ibyuma yambaye byapimaga urugero rwo gutera k'umutima wawe, umuvuduko w'amaraso yawe, bigatuma haboneka uburyo ubwonko bwawe buri gukora niba bufite uguhangayika cyangwa se bufite umunaniro.
mu gusesengura icyo byatanze nyuma na mbere y'iminsi 5 barahagaritse uburyo bwo kwakira amakuru n'ubutumwa bunyuzwa mu byuma by'ikoranabuhanga, Madame Gloria Mark yabonye ukwiyongera k'urugwiro no gusabana hagati y'abakozi muri icyo kigo. Madame Gloria yahise yanzura ko email n'ubundi butumwa dusoma kuri internet ariyo soko ya mbere y'umunaniro mu kazi ku bantu bakorera mu biro. Kuva mu myaka irenga 10, Gloria Mark yashyize ingufu ze mu gupima igihe tumara tureba kuri mudasobwa zacu. Aha ni igihe muri mu kazi hari ibintu mugomba kwandika cyangwa se gusoma mukoresheje mudasobwa. Yarebye igihe mumara mureba mu mashini mutarahindukira ngo mufate telefone nayo muyirebemo cyangwa se ngo mugire utundi tuntu mukora ku ruhande tudafite aho duhuriye n'ibyo mwakoraga ku mashini. In 2004, we found that mu mwaka wa 2004 twapimye ko impuzandengo y'igihe abantu bamara bareba muri mudasobwa bashyize ibitekerezo byabo ku byo bakora cyari iminota 3. Mu mwaka wa 2012 ho twabonye ko impuzandengo y'igihe abantu bamaraga kuri mudasobwa zabo bayishyizeho ibitekerezo cyari umunota 1 n'amasegonda 15. Ibintu bitaho cyane mu kazi birahindagurika kenshi. Nanakoze ubushakashatsi ku banyeshuri bo mu myaka y'ibihumbi 2000 bavutse bakanakura hariho internet. Bo rero igihe bamaraga bareba kuri za mudasobwa babyitayeho nta masegonda 45 gusa. L'écran d'ordinateur est encore plus courte. Elle n'est plus que de 45 secondes. Bisobanuye ko bakorera ibikorwa byinshi cyarimwe. Aha ntabwo babara inshuro cyangwa se ingano yo kureba kuri mudasobwa ngo uhite ukuraho amaso, ahubwo banareba umwanya umara kuri page wafunguye. Kuko kuri internet abantu benshi baba bafunguye ibyitwa fenêtre cyangwa se windows nyinshi, akaba ari kuri Facebook, Twitter, YouTube, afite n'andi mapage nk'5 arimo gusomeraho ibitabo, akajya hinduranya ayo mafenêtre buri kanya, buri hose ateraho akajisho. Je pense que les gens font plusieurs choses à la fois. Ndatekereza ko abantu bamaze igihe kinini bakora imirimo myinshi cyarimwe. Abarimo kwitaba telefone, anumva radio, gusa itandukaniro rurimo uyu munsi nuko aho abantu bakorera baba bashobora kubona amakuru menshi binyuze ku bitangazamakuru byo kuri internet, kandi ayo makuru bakayabona ku muvuduko utarigeze kubaho. Abantu bafite umunaniro ukomeye mu mitwe kuko buri gihe uko ugiye guhindura umurimo wakoraga biba ari ikigeragezo ku bwonko. Ibyo rero byerekana ko imibereho yo gukora imirimo myinshi no kugenda uhagarika umwe ufata undi bikora umunaniro mu bwonko. Les interruptions qu'il impose créent du stress et une surcharge cognitive. Iyi mibereho irasa naho tumaze kuyimenyera. Gukorera ibintu byinshi cyarimwe ni gute kandi ni ukugeza ku ruhe rwego ubwonko bwacu bushobora kwihanganira gukoreshwa ibintu byinshi cyarimwe. Iki nicyo gishishikaje cyane Stéphane Buffat, umuganga w'umusirikare akaba impuguke mu birebana n'indege. Uyu mushakashatsi amaze igihe yiga akazi ubwonko bw'abapilote bukora mu gihe batwaye indege. Ni ukuvuga ingufu ubwonko bw'umupilote bukoresha kugira ngo akore imirimo irenze umwe mu gihe arimo kogoga ikirere. Indege za kera ntabwo zabaga zifite ibyuma byinshi umupilote yagombaga gukoresha, kandi umupilote yagendaga wenyine akimenya muri byose kugeza igihe indege zagiye zihinduka muri cockpit, bageze igihe bashyiramo ibyuma byinshi by'itumanaho ku buryo byanabaye ngombwa ko umuntu utwara indege bamuha abandi bantu bo kumufasha kuyitwara. Mu gukora ubushakashatsi ku bwonko bw'umupilote, Stéphane Buffat yagombaga kubanza kwiga charge mentale. Ni uburyo mu bwonko amamiliyari y'utunyangingo cyangwa se cellules nerveux cyangwa se neurone zikorana hagati yazo zikora mu buryo bw'amashanyarazi kugira ngo umubiri wacu ubashe gukora ibyo ukora byose. Niba kugira ngo uzamure ukuguru cyangwa se kugira ngo ukome amashyi habanza kubaho gukorana k'utunyangingo tw'ubwonko bigakora nk'amashanyarazi, uratekereza ko utunyangingo tw'ubwonko tw'umuntu utwaye indege two tuba turimo gukora dute? Ibi nibyo Stéphane Buffat yashakaga kureba. Akoresheje electrode cyangwa se twa twuma dusa n'udufata ku mubiri, yapimye ibiba birimo kuba mu mutwe w'umuntu utwaye indege ndetse n'umuvuduko umutima we uba urimo gutereraho, ndetse yanitegereje imyitwarire y'abapilote igihe bari mu kirere batwaye indege ariko bakaza no guhura n'akabazo indege ikaba yagira imikorere idasanzwe, kandi abapilote aribo bagomba gukemura icyo kibazo. Umupilote wa kajugujugu aramutse agize ibibazo mu kirere ahitamo ikibazo cyateza ibyago byinshi akaba ari cyo abanza kwitaho. Ubundi guhindura akazi wakoraga bisa n'ibirimo ipfundo ku bwonko byo gufata igihe cyo gutunganya amakuru y'ibyo wakoraga byibitse mu bwonko ndetse no kurwana no kudakora ikosa mu bindi uhise ujyamo. On peut le constater dans une mission de simulateur. Ni nko kunyerera wari uteruye amagi.
ubwonko bwawe buba bugomba kugufasha kwita ku magi ngo uyaramire, ariko nanone buba bugomba kugufasha kwiramira wowe ubwawe, kandi byose bigasa n'ibibera rimwe. Mu bushakashatsi ku mikorere y'ubwonko bw'umupilote, Stéphane Buffet yakoraga ku buryo umupilote yoherezwaga amakuru menshi kandi anibutswa ko indege yagize ikibazo. Byari ibihe bimutegeka kudakora ikosa na rimwe kandi anafite ibintu byinshi byo gukora. Voilà, Denis, il y a une panne. Vous avez de la place pour faire la conversation au plus? Oui, on va voir. Je pourrais aussi vous dire 3 x 4. Je réponds 12 hein, pour l'instant. D'accord, et vous pouvez me réciter l'alphabet à l'envers? Alors, un petit instant simplement. Donc, Z, Y. Buri gihe iyo urimo gukorera imirimo myinshi icyarimwe, ubwonko bwawe ntabwo bwo buba bubikorera icyarimwe, ahubwo buba busa n'ubugenda buva ku kazi kamwe busimbukira ku kandi bwongera bugaruka. Umva nk'aha uyu mupilote bari bamubajije kuvuga alphabet, kuko babimubwiye ubwonko bwe bufite ibindi bintu burimo gukemura, gutanga igisubizo byaratinze. Ni muri cya gihe cy'ubwonko cyo guhindura akazi, cyo kubuvana ku kintu kimwe watekerezaga wari werekejeho amaboko ugahita ubushyira ku kindi mu kanya nk'ako guhumbya. Alors, un petit instant simplement. Donc, Z, Y. Uku ni nako ubwonko buba burimo kunanirwa. Ni nko kukwereka aho ukandagira, wajya kuhageza ikirenge bakagikubita ugategekwa kugikurayo. Pour le travailleur qui umukozi wese abasha kwereka abantu ko akora ibintu byinshi icyarimwe kandi akabikora neza, ariko iyo winjiye cyane muri ako kazi yakoze uvumbura ko uko yagiye ahindura ibyo yerekezagaho ibitekerezo hari ukuntu ubwiza bw'ibyakozwe bwagiye butakara. Ibi bivuze ko we azavuga ko akazi ke kagenze neza, nyamara hari aho umusaruro wagiye utakara. de ce mode multitâche. Hamwe n'ibikoresho by'ikoranabuhanga byohereza ubutumwa n'amakuru TIC, turi benshi dukunda kuvuga ko dufite ubushobozi bwo gukorera imirimo myinshi icyarimwe, kuko twitaba amatelefone, tunandika kuri WhatsApp, kandi tukabikora mu gihe cyo gusubiza email ya boss. Gusa kenshi uburemere bw'umusaruro tubikuramo ntabwo bukwiye. Ibi biterwa n'iki? Ni iki kiba mu bwonko bwacu iyo turimo gukora imirimo myinshi icyarimwe? Ni izihe ngaruka zo gukora imirimo myinshi icyarimwe ubwonko bwacu bugira? Nibwo bushakashatsi bwa Aurélie Bidakole, umushakashatsi mu bumenyi bwo mu mutwe i Lyon mu Bufaransa. Uyu mushakashatsi arashaka kumva uburyo umuntu ashobora guha agaciro ibintu cyangwa se kugenera umwanya mu bwonko ibintu bibiri cyangwa se birenze bibiri bisa naho ari icyarimwe. Guha agaciro cyangwa se kugenera umwanya ibintu mu bwonko mvuga nicyo bita attention. Urumva, niba ushaka gutekereza ku ihene, ubwo mu bwonko bwawe nyine iyo hene nizamo kuko niyo wahaye umwanya. Madame Aurélie arashaka kumenya uburyo iyo attention ukoze ku ihene wayikorera rimwe n'indi attention ku ntama, byose ukabitekerereza icyarimwe. Ntekereza ko hataba ubwoko bumwe bwo guha ibintu agaciro mu bwonko, ahubwo habaho ubwoko bwinshi, ariko ubwo bwoko bwo guha ibintu agaciro bukaba bushingiye ku bice n'ibikorwa by'ubwonko bitandukanye. Ibyo nibyo nshaka kugaragaza. Muri make arashaka kumenya uburyo ubwonko bubigenza kugira ngo ube wasomera igitabo mu isoko cyangwa se ku ishantiye aho barimo gusakuza banahonda, ariko ibiri mu gitabo ukabyumva cyane, nyamara n'abasakuza nabo bumva. Mu bwoko bubaho bwa attention cyangwa se uburyo bwo guha agaciro ibintu mu bwonko, Aurélie yibanze cyane ku byitwa attention soutenue. Ubu ni uburyo budufasha kumara iminota myinshi cyangwa se amasaha menshi dukurikiye ibintu runaka nta kiturangaza, nko kumara amasaha 3 wumva mwarimu cyangwa se ureba filime udahindukira utanatekereza ibindi bintu. Ubundi bwoko bwa attention cyangwa se uburyo bwo guha umwanya ibintu bwitwa attention selective. Aha niho ubwonko bwumva ibintu byinshi ariko bugakuramo ibyo wowe ushaka. Kuganira n'umuntu mu nzu irimo icyuma gisya kirusha uwo muntu ijwi, ariko umuntu akigora akumva ijwi ry'umuganiriza. Abantu bajya bagerageza kuganirira mu nzu z'urubyiniro, ibi ngibi babyumva cyane. Uyu mushakashatsi arashaka kumenya uko ubwonko bubigenza iyo twisanze mu bihe nk'ibi bisaba ubwonko gukora imirimo ibiri icyarimwe. Bakoresheje electrode cyangwa se twa tuntu bafatisha ku gahanga k'umuntu cyangwa se ku gituza bapima umuvuduko cyangwa se imikorere y'igice runaka cy'imbere mu mubiri, barebye imikoranire y'utunyangingo tw'ubwonko bwe mu gihe umuntu agomba kubara inshuro izina rye rivuzwe, ariko imbere ye hari indi mibare agomba gukuramo za kabiri.
kubera ko izina rye ryavugwaga mu buryo butunguranye. Iyo ryavugwaga, electrode zagaragazaga uburyo urwego rwo guha agaciro cyangwa se rwa tension rwamanutse mu bwonko bwe. Bivuze ko ibitekerezo bye byabaga byimutseho mu gihe kitageze no ku isegonda, bikaba bigiye ku kindi kintu. Ubu bushakashatsi bwagaragaje ko zone zitandukanye zo mu bwonko bwe zigirana amakimbirane iyo agerageza gukora imirimo myinshi icyarimwe, bisa n'ibidashoboka. Ni amakimbirane ashingiye ku kuba izo zone zikoresha umurongo umwe w'utunyangingo cyangwa se neurone. Iyo ugerageje kwitaba telefone urimo no kwandika email icyarimwe, ubwonko bugenda busimburanya ibyo bikorwa. Ikizabaho ni uko igihe uzajya kwandika umurongo umwe muri email uzatakaza ijambo uwo murimo kuvugana kubwiye. Iyo ukora ibikorwa bibiri byose bishingiye kuri zone imwe y'ubwonko, ni ukuvuga kwandika email ndetse no kuvugira kuri telefone, byombi bikoresha igice cyahariwe ururimi. Icyo gice kizarengwa n'ibikorwa byanze bikunze, igikorwa kimwe kizahagendera. Maze rero nibongera kukubuza kuvugira kuri telefone utwaye imodoka, ntuzongere kuvuga ko wowe hari uburyo ubigenza maze byombi ukabikora neza. Ubwo buryo ntabubaho. Ubwonko bw'umuntu ntabwo bufite ubushobozi bwo kubera ahantu habiri cyangwa se harenze habiri icyarimwe. Kugira ngo ubyumve neza, tekereza ikintu ushaka nk'ihene cyangwa se inkoko. Buri gihe ikintu utekereje uhita ukibona imbere yawe, isura yacyo kidahari kubera ko ugitekereje. Ngaho gerageza gutekereza ibintu bibiri icyarimwe nk'igare n'imodoka, noneho urebe niba ibyo bintu ushobora kubibonera icyarimwe bihagaze ahantu hamwe. Ntabwo biri bugukundire kubibonera rimwe, ahubwo uzajya ubona kimwe uhita ubona n'ikindi ako kanya, ariko kubishyira mu bitekerezo ukabibonera icyarimwe mu mwanya umwe, byo ntabwo biri bushoboke. Urabona imodoka uhita uyikuraho ubwenge ubone na moto. Niba ubishaka bigerageze. Mu bigo dukoreramo kenshi dukorera mu rusaku nk'amasoneri ya za telefone cyangwa se ibiganiro bya bagenzi bacu. Ibi ngibi nibyo abashakashatsi bita des informations non pertinentes, amakuru atarayibanze. Nk'urusaku rw'iyo telefone ruje kuturogoya muri iki kiganiro turimo kugirana. Ariko nk'uko bigenda inshuro nyinshi dufite ubushobozi bwo kubyirengagiza tukumva ibyo duhaye agaciro. Ubwonko bwacu bufite ibyitwa mécanisme d'inhibition. Niba hari amajwi udakeneye yivanze mu byo ushaka kumva, ubwonko bufite ubushobozi bwo gusa n'ubuyacecekesha cyangwa se bukayima agaciro. Wari wareba filime bakakwereka umuntu urimo kubwirwa ariko akaba arimo kwitekerereza ibindi. Bakwereka umuntu urimo kumubwira avuga gusa, bakakwereka ko arimo kuvuga cyane, ijwi ridasohoka nyamara arimo asakuza. Iriya niyo mécanisme d'inhibition. Wari wabona umuntu arimo ko kwitegereza adahumbya, ukibaza icyo arimo kureba, maze wamukoraho akikanga, nta nubwo barimo kukubona. Amaso ye abagutumbiriye ariko mu by'ukuri arimo kwirebera ibyo atekereza. Iriya ni mécanisme d'inhibition. Izi mécanisme d'inhibition ziradufasha cyane kuko ubundi zitabayeho ubwonko bwacu bwaturitswa n'amakuru. Ubwonko bwacu bugiye buha agaciro ibitunyura mu maso no mu matwi byose, ntabwo bwamara kabiri. Niyo mpamvu kuba uri ku muhanda bitavuze ko uri bubone buri modoka yose iri butambuke. Kimwe mu bintu byangiza mécanisme d'inhibition ni ugukora imirimo ibiri cyangwa se myinshi icyarimwe, kuko ubwonko bwawe buba bufite imirimo ibiri cyangwa se itatu bwahaye agaciro. Ntabwo bwabona umwanya wo kwima agaciro cyangwa se kuburizamo urundi rusaku ku ruhande. Iyi ni indi mpamvu ituma bamwe mu bashakashatsi bamaganira kure igitekerezo cy'uko wowe wakora imirimo ibiri icyarimwe kandi neza. Hari ubushakashatsi bwakozwe mu bihugu 29 mu isi bwagaragaje ko abakozi 39% bari mu kigero cyo munsi y'imyaka 30 y'amavuko umwanya wabo munini bawuharira akazi. Aba nibo bafite ibibazo byinshi byo kunanirwa ku bwonko bwabo bitewe n'uko akazi kiyongeraho ikoreshwa ry'ikoranabuhanga ry'amakuru n'itumanaho. Abashakashatsi baha agaciro gakomeye attention cyangwa se umwanya uhabwa ikintu runaka mu bwonko. Bemeza ko uyu mwanya cyangwa se iyi attention ariyo kwitondera. Donner l'attention à notre attention. Aba bashakashatsi bigisha abana uburyo bwo kumenyereza ubwonko bwabo guha agaciro ibintu bifite agaciro, nubwo ku ruhande haba hari ibindi, kandi mu rwego rwo kumenya guha agaciro ibikorwa runaka mu bwonko bwabo. Buri gikorwa kiba gikwiye gucibwamo ibice byinshi. Bemeza ko kubwira umwana ngo ajye gutunganya icyumba cye byumvikana nk'akazi gakomeye, hakaba yanakubwira ko atabishobora. Ariko iyo umubwiye ngo ajye kwegeranya ibipupe bye abishyire mu gikarito, maze n'inkweto azishyire ukwazo, maze ubundi asase igitanda cye,
ahita yumva ari utuntu tworoshye cyane akabikora yishimye. Nyamara aba atunganyije icyumba cye. Ni nk'uko umuntu yagusaba kumwandikira paje imwe, wayirangiza akagusaba kumwandikira indi imwe, ukaza kwisanga wamwandikiye igitabo cyose. Ni uburyo bwo kugabanya ingano y'umurimo tubwira ubwonko bwacu ko bugiye kudukorera. Twebwe byadushobokera gukata umunsi wacu w'akazi mu tuzi twinshi cyane duto duto. Uburyo bwiza bwo guha agaciro ibintu mu bwonko bwacu cyangwa se guha ibintu attention nk'uko twakunze kubivuga, ni ukwiha intego nyinshi ariko ugenda wiha imwe nyuma y'indi. Ubusanzwe ibi mvuze ntabwo bisa n'ibigoye, ariko bake nibo bashobora kubikora kuko duhitamo gukora ibintu vuba tuvangavanga intego tugamije. Jean-Philippe Lachaud ni umuhanga cyane mu mikorere y'ubwonko. rimwe na rimwe twemerera ibintu kuturangaza kuko tutazi neza ibyo dushaka gukora. Tuba dufite intego nyinshi icyarimwe. Tugomba kumenya ko muri icyo gihe ubwonko buba bugomba gufata ibyemezo inshuro nyinshi mu isegonda, kandi uko gufata ibyemezo gushobora kugorana igihe ukora ibintu byinshi icyarimwe utazi neza icyo ugamije. Igikomeye muri ibyo ni uko ibirebana n'amakuru byo biba bikeneye cyane gukoresha igice cy'ubwonko gishinzwe kugena intego tugamije. Ugasanga aho kuba mfite ikintu kimwe cyangwa bibiri bifite akamaro, njye nifitiye ibihumbi 15 ndi kuri interinete nshaka gusubiza ikibazo cyihariye mfite mu mutwe, nkaba mbonye link ku ruhande nkayikandaho ngo nyifungure, nkahita nibagirwa icyo nashakaga. Nubwo ikoranabuhanga riduha amakuru n'ubutumwa ryigaruriye imibereho yacu ya buri munsi kandi rigasaba guhora turyitayeho buri munsi, hari abantu bazi kubyitwaramo neza kurusha abandi. Gilbert Raymi yubakisha amazu i Cologne mu Budage. Kuri we hyperconnexion cyangwa se kugira ibintu byinshi byo gukora byiganjemo gusoma no kwandika ubutumwa n'amakuru ku byuma by'ikoranabuhanga ntabwo ari ikibazo. Azi uburyo bwiza bwo gufata ibikorwa bye akabicamo ibice byinshi. Ikindi, afite ubushobozi bwo gukora akazi ke neza aho yaba ari hose mu rusaku uko rwaba rungana kose. Niba Gilbert Raymi afite ubushobozi, nuko ari umuhanga cyane mu mukino wa échec. Ni wa mukino bakinira ku kabaho bagenda bimura amapiyo cyangwa se uduti bagenda bahindurira imyanya, ariko bigasaba imibare myinshi no gutekereza cyane kugira ngo ushobore gutsinda. Akiri umwana yigishijwe uburyo bukomeye bwo gukina uyu mukino. Nous avons poussé l'entraînement si loin. Twakoze imyitozo ikomeye ku buryo twageze aho dukora ibintu bigoranye cyane nko gukinira échec muri stade y'umupira w'amaguru aho amakipe abiri arimo gukina umupira ushyushye cyane. Ikigeragezo cyarimo ko ari uko abakinnyi bagomba gukina basatira hafi y'aho twakiniraga kugira ngo batubangamire, ubundi harebwe niba dukomeza kwita ku mukino wacu. Kurangara niko kwari ugutsindwa. Rero twagombaga gushyira ibitekerezo byose ku mukino twakinaga mu gihe byashobokaga ko badukubita umupira. Uwo mwitozo wadufashije cyane guha agaciro mu bwonko ibyo turimo gukora mu gihe ku ruhande hari urusaku. Nous ont appris à nous concentrer même dans un environnement bruyant. Bitewe nuko échec isaba gutekereza no gukora imibare, ahantu ikinirwa haba hacecetse ku buryo ibitekerezo by'umukinnyi bijya ku mukino nyine. Kugusaba gukinira échec mu rusaku ni nk'igikorwa mbabazamubiri. Ibi nibyo bita entraînement de l'attention. Usibye iyi myitozo, abashakashatsi mu mikorere y'ubwonko bwacu bavuga ko ari byiza cyane ko ubwonko bwacu buhabwa umwanya wo kuruhuka. Gukoresha ikoranabuhanga ry'amakuru n'itumanaho bibuza ubwonko bw'abarikoresha kuruhuka uko bikwiye, nyamara mu bwonko bwacu harimo igice aho ikiruhuko cy'ubwonko ari nk'itegeko. Ni igice cy'imikoranire y'utunyangingo tw'ubwonko cyitwa réseau par défaut. Réseau par défaut ni ihuriro ry'ibice byose byo mu bwonko, rikagira inshingano zo gukora igihe ubwonko bwacu nta kazi bufite ko gukora. Iyo wicaye ahantu hamwe nta kintu urimo gukora, nta kintu cyihariye urimo gutekerezaho, ahubwo utekereza kuri buri kintu kikunyuze mu maso, mbese nta kazi ufite, kiriya gihe mu bwonko bwawe réseau par défaut niyo biri mu kazi. Zone cyangwa se ibice by'ubwonko bitanga utunyangingo dukora réseau par défaut ni zone ziherereye hano imbere mu gahanga muri cortex préfrontal, hakaba n'igice kiri inyuma mu gatwe k'inyuma cyitwa gyrus singulaire postérieur. Iyi réseau cyangwa se iri huriro ry'ibice by'ubwonko bitangira gukora akazi. Nk'urugero, iyo urimo kugenda mu muhanda uzi neza kandi ukaba udafite ibintu byinshi werekejeho ibitekerezo by'umwihariko, igihe nta kiguhugije mbese. Professeur Francis Eustache, umwarimu muri kaminuza ya Caen muri Normandie, amaze igihe akora ubushakashatsi kuri réseau par défaut. C'est un réseau qui est impliqué dans la mémoire, qui nous permet ni uruhererekane rw'ibice by'ubwonko rugira uruhare mu kudufasha kwibuka. Ni nk'ikiraro hagati y'ibintu byabaye kera
ibiri kuba ubu ndetse n'ibizaza ni uruhererekane rw'ingirakamaro mu kudushyira mu muryango mugari pour à la fois notre bien-être et pour notre insertion dans le monde. niyo mpamvu iyo hari ikintu urimo gushaka kwibuka bigusaba kwikura mu mutwe ibindi bintu byose bikaba nk'aho umutwe wawe nta kindi kintu kiwurimo ukerekeza ibitekerezo mu nzira ijya kuri cya kintu ushaka kwibuka. Ikibazo cy'iyi rezo par defo ni uko iyo ititaweho iteza ibibazo bikomeye. Niyo ifatwa n'indwara zangiza ubwonko ahanini zishingiye ku kwibuka nka Alzheimer, depression, schizophrenie, autisme. Ikintu gikomeye cyangiza rezo par defo ni ugusaba ubwonko bwawe gukora imirimo myinshi icyarimwe. Inzira nziza yo gufata neza iki gice cy'ubwonko ni ukumara igihe runaka witandukanije n'ibikoresho by'ikoranabuhanga bitanga amakuru n'ubutumwa. Gusa ikibazo ni uko atari benshi babishobora. Benshi muri twe umaze amasaha 28 adakoresha telefone cyangwa se adasoma email atekereza ko yabaye nk'ufunze, ko ahantu runaka byacitse akaba atabimenye. Gutekereza ko wamaze gusigara inyuma byonyine bikunaniza mu bwonko kurusha uko wari kunanizwa no kubonera amakuru menshi icyarimwe. Nihe hava ubushake bwo kumva buri munsi ushaka kumenya amakuru? Nihe hava ubushake bwo kunyura ku bantu barimo kubara inkuru, barimo kuvuga ibintu byabo ukumva urashaka kubyumva bitanakureba? Byaba binyura mu nzira binyuramo kugira ngo umuntu yigarurirwe n'ibisindisha n'ibindi biyobyabwenge? Uyu ni Jean-Philippe Lachaud, umuhanga cyane mu mikorere y'ubwonko. Vous avez dans le cerveau un système qui s'appelle le système circuit de la récompense. Mu bwonko bwanyu mufitemo uburyo bw'imikorere bwitwa circuit de la récompense, aho hari utunyangingo dushinzwe kwibuka buri gihe ibintu bidushimisha. Buri gihe ikintu kikubayeho kikagushimisha nk'igihe uriye ibintu bikakuryohera, utwo tunyangingo twibuka neza bwa buryohe buri uko ukibonye. Ibyo ni ingirakamaro cyane kuko nibyo bituma tunywa iyo dufite inyota, nibyo bituma turya iyo dufite inzara. Bien parce que ça nous permet de boire quand on a soif, de manger quand on a faim. Ni ukuvuga ko iyo watunze telefone ukabona uburyo telefone ari nziza, circuit de la récompense ibika ubwo buryohe bwa telefone, hanyuma buri gihe ukumva urashaka guhora uyirebaho. Utwo tunyangingo tuvubura mu bwonko umusemburo witwa dopamine ugusaba gusubiramo ikintu wigeze gukora kikuryoheye. Ni ukuvuga ko inzira binyuramo ngo umuntu ashake kunywa itabi ni nayo binyuramo ngo umuntu ahora ashaka gukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga bitanga ubutumwa n'amakuru. Gusa hano ntabwo wavuga ko umuntu yabaswe n'ibi bikoresho, kuko nubwo mu bwonko uba ufite ikigusaba gukoresha telefone cyangwa mudasobwa cyangwa se kujya kuri internet, ariko nta kiba cyarahindutse mu mutwe. Niyo waba uhuze urimo gukora akazi k'ingirakamaro maze telefone yawe igasona ikumenyesha ko haje ubutumwa bugufi, uhita ureka ibindi byose ukabanza kureba ubwo butumwa bugufi.